Nta gihe nk'iki cyabayeho aho uburezi bufite ireme bwabaye inkingi ya mwamba nko muri iki kinyejana. Muri miliyari zirenga umunani zituye isi, ubayeho neza ni uwabashije kwiga neza, agatozwa ikinyabupfura ndetse n'indangagaciro zo kubaha Imana. Uburezi nk'ubu si amashuri yose abutanga, gusa hari ishuri rimwe ryujuje ibi byose rityaza umwana wawe akabasha kubaho neza abikesha abarimu b'abahanga bamuha uburezi bwuje ireme banifashishije ikoranabuhanga. Iryo shuri nta rindi ni Centre Scolaire ELENA Guerra, ishuri ryiyemeje kwigisha rigaha imbaraga umwana wawe rigamije kumugeza ku byiza byose. Yego, Centre Scolaire ELENA Guerra, ishuri ry'abihaye Imana, niryo shuri wajyana mu mwana wawe ukaba wizeye neza ko azavamo umuntu ukomeye kuri iyi si ya rurema. Muradusanga mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma ahazwi nko kwitaba. Ubu imyanya iracyahari muri pre maternelle ku bana bitegura gutangira materineri bataruzuza imyaka itatu. Tubafitiye imyanya kandi mu mashuri y'inshuke materineri ya mbere kugera mu ya gatatu. Hari imyanya muri primeri kuva mu wa mbere kugera mu wa gatanu na segonderi kuva mu wa mbere kugera mu wa kabiri. Nawe wicikwa, zana umwana wawe mu ishuri ry'icyitegererezo aho usanga abanyeshuri baho baza mu myanya ya mbere mu bizamini bya leta. Muduhamagare kuri 07/90/43/28/65. Centre Scolaire ELENA Guerra, ni amahitamo meza.